Ndera abantu babiri nanjye wa gatatu n'umwana nabyaye wa kane. Urya tuvuye ku ndege dore n'ubu ngubu mvuye guhinga. Icyaza kune mu mutwe ntwite maze. Ntwite inda y'umwana ndi konsa. Uwo musazi yamukubise isuka mu mutwe kwe kubutaha babanye yazamwica. Ahantu mu gashyamba hubatse inzu y'ibiti nto yitaruye izindi. Naho TV na Red One ubisanze umwana w'umukobwa w'imyaka 17 y'ubukure utera uruhinja arira asaba ubuvugizi ngo akurwe mu buzima bugoranye abamo. Tumuhimbye agoza atuye mu karere ka Ruhango mu Murenge wa Kinazi mu kagari ka Rubona mu mudugudu wa Susa. Agahozo ngo yakuze ataza ababyeyi be abana na nyirakuru. Nyuma nyirakuru yitaba Imana. Uyu ku myaka 17 ubukure asigarana inshingano zo gutunga abantu batatu bagoranye nayo wa kane. Ndera abantu babiri nanjye wa gatatu n'umwana nabyaye wa kane. Barimo nyirarume ufite uburwayi bwo mu mutwe utarigeze uvuzwa na rimwe. Bakabamo umwana w'imyaka 9 ubukure utarakandagira mu ishuri nayo watawe n'umwe muri ba nyirarume bu uyu duhimbye agahozo. Hakiyongera uruhinja rw'utwahimbye agahozo kuko ibi bibazo byose yanabiterwemo inda ubwo yari afite imyaka 16 y'ubukure, ari no mpamvu tutigeze tumugaragaza. Umuntu ajya gushakisha imibereho ku ndege iyo umuntu ari nk'uko bari guhingira 700 waba utagiye ku ndege ntubashe kurya. Turya tuvuye ku ndege dore n'ubu ngubu mvuye guhinga. Igiteye impungenge ku buzima bw'uyu agahozo n'abana rera nuko uyu nyirarume ngo ajya birukankana n'agafuni yenda kubatema. Icyaza kune mu mutwe ntwite maze. Ntwite inda y'umwana ndi konsa. Ikindi cyifuzo ni uko nyamwamfasha mwarangira mukareba n'uyu murwayi uri mu nzu nawe mukazajya mugira icyo mwamufasha. Isajya ajya gufata imiti? Ikiyongera kuri ubu burenganzira bw'umwana bwishi bwarahonyowe, atinda kubona abamurengera n'abamugira inama. Ahamya ko mbere yo kubyara yabanje kubana mu nzu nk'umugore n'umugabo n'uwamutenda kugeza ubu babana gaburiwe irengero. Yari yaranshatse n'abaturage bose barabizi. Abandi baturage nabo barasaba ko leta yagira icyo ikora igakura umwana n'abarera muri aka kaga. Turumva ubuvugizi twamukorera ari uko ugira ngo leta imwubakire imuvana ari hepfo imugurire ikibanza imwubakire amambere. Uwo musazi yamukubise isuka mu mutwe, ariko ubu bw'ubuvugizi twumva twamukorera ni ukugira ngo atabana nawe kwe kubutaha babanye yazamwica. Ku ruhande rw'inzego z'imitegekereze yegerejwe abaturage, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinazi Nsanze abandi Pascal yabwiye TV na Red One uko umurenge ugiye gukurikirana ibibazo by'uyu twahimbye agahozo n'abarera bafashwe. Uko biri kose ndumva ari ubuvugizi bukorwa ku kijyanye n'ubufasha buhabwa bw'uwo muryango urimo ibibazo byaba iby'uburwayi bwo mu mutwe ndetse n'usigaye mu muryango udafite intege zihagije zo kuba yawukorera. Ndumva ari icyo ngicyo biganishaho. Kuba umwana yaterwa inda ku myaka 16 y'ubukure akabana n'uwayimuteye nk'umugore n'umugabo ni uguhohoterwa birenze rimwe. Ibi byakwiyongeraho kurera abantu batatu nawe wa kane barimo uruhinja n'ufite uburwayi bwo mu mutwe, kandi uyu agahozo ntahandi akura uretse guca inshuro, imibereho yabo igahita igorana kurushaho. Arasaba ubufasha inzego za leta n'undi wumva ufite umutima utabara bakabasanga aho batuye bakabafasha. Daniel Dushimumuremyi, TV One mu karere ka Ruhango.